nababajwe n'umuntu unezezwa akabyinira imana bigacika batwitse imihana ine banyaza nk'igihumbi agakomeza kagira umunezero abisere baravuze ngo tuzigira turirimbira imana turi mu bunyage bibiri bavuga ngo ubabaye asenge ariko wavuze ko mu kiganiro twakoranye wavuze ko kuba turi impunzi ari amahirwe twagize urimo urakoresha ijambo ikinyabufura muri bibiliya handitse ko Dawidi yigeze gutambira imana umwitero umuvaho wowe wavuze ko abantu babyina igisirimba hari ijambo bakoresha bari abantu n'ubusazi aho twakoreye ubushakashatsi ukubye umuriro barimo babyina umuriro ukagenda umunezero uzihita ushira bivuga ngo ntabwo ari umunezero uturutse hejuru n'umunezero uturutse ku mashanyarazi iyo rero ni jimu ni nka jimu ariko indirimbo abantu bicaye bapfukamye barimo barira imana batarimo banakora n'igicurangisho na kimwe zirazi neza Radio and TV, voice and the vision of the people. Muri kumwe na Bonfise Gapangwa ubagezaho n'ubundi biganiro bigiye bitandukana. Nairobi niho turi mu rusengero rw'abafurere en Christ, aho ndi kumwe na Frere Ndabaruta. Umugabo uvuga ibintu bikomeye bigatera challenge mu twereko none tukamugiraho byinshi. Ubushize ubwo twaganiraga yatubwiye hejuru y'igisirimba mubajije, agisobanura mu buryo we abyumva n'uko abyizera. Ariko bibi kibazo ku bandi bavuga ati uyu mugabo ibyo avuga ntabiza ahubwo ashobora kuba yarayobye frere nagize amahirwe yo kongera kukubona kugira ngo twongere dusobanukirwe muziki abantu babyina igisirimba bakaje mu mwuka kandi batubwira ko ari ukuramya imana mu buryo bwiza ariko wowe ntiwemezanye nabo ndagira ngo aya mahirwe tukubonye ongere usobanura abantu bakurikira BMC kuri cyane igisirimba rwose ndagira ngo mbatumire ndahangaha muri Kenya mpafite iminsi ndifuza kuzabonana n'ibisirimba n'abayumbe ibisirimba nimba hariho n'abahanuzi n'abahanuzi kazi baboneka nimba badakorera mu kinyegero nimba bakorera ku mugaragaro bazaze tubonane tuganire bizadufasha cyane ku isirimba rero ubundi umuntu agira ibice bibiri membre superiere guhera mu Kenya rukazamura na membre inferiere mu bantu bose bari ku isi hariho abantu batambira imana bakayitazira bakoresheje membre superiere hakaba n'abandi babyinira ibintu ntazi bakadihura bagakoresha membre inferiere twumvaga bareba kure bavuga tukiri abana nimubona tutakiririmba tuzamuye amaboko mukabona turimo tuyacurika icyo gihe tuzababwaho n'ibintu tutashaka rero kuririmbira imana ni byiza gutazira imana ni byiza kubijinira imana ni byiza ikinyabufura kugira isoni ukirinda bibiri bavuga ngo ni indirimba nzaririmba n'ubwenge ukamenya injyana injyana ukamenya ritme reba nk'indirimbo zubahiriza igihugu nta ndirimbo yo ku isi yakubahiriza igihugu ngo bayiririmbe imbere ya perezida nka burya baririmba igisirimba ngo perezida yishime hagize n'umuntu ubipima ashobora no gufungwa aririmbye indirimbo y'igihugu muri ritime y'igisirimba none rero kuririmba imana ni byiza korari ni nziza gutazira imana ni byiza kubyinira imana ni byiza ariko iri ritime y'intirano mu babembe n'abapfu rero itaba ahandi hose mu baramya imana ntiyujuje ubuziranenge bwo kugira isoni no kwirinda bibiliya tubwira ngo mugire isoni mwirinde kandi icyo mukora cyose mubikore ngo abantu bubake bafashwe none akazamo n'injyana na beat na pitch amavolume bira bintu byose bikabya cyane aho twakoreye ubushakashatsi ukubye umuriro barimo babyina umuriro ukagenda umunezero uzihita ushira bivuga ngo ntabwo ari umunezero uturutse hejuru ni umunezero uturutse ku mashanyarazi iyo rero ni jimu ni nka jimu ariko indirimbo abantu bicaye bapfukamye barimo barira imana batarimo banakora n'igicurangisho na kimwe zirazi nezeza imana cyane n'ibicurangisho bakabikora mu mutuzo mu njyana nziza imana igira gahunda si akavuyo abamarayika bakunda gahunda hariho n'ibicurangisho biri muri bibiliya byemewe hariho n'ibicurangisho byiza cyane binezeza imana babikoze neza
kuko amategeko yo kuririmbira Imana avuga ni byiza cyane ntakibi kirimo. Urimo urakoresha ijambo ikinyabufura. Muri Bibiliya handitse ko Dawidi yigeze gutambira Imana umwitero umuvaho. Wowe wavuze ko abantu babye n'igisirimba hari ijambo bakoresha bari abantu n'ubusazi. Ibintu byose Dawidi yakoze ntitwo bikora ngo batwite abantu bazima. Yishe umusirikare wiwe ngo atware umugore we. Dukore nka Dawidi natwe. Ariko yari ko atambira Imana, ico ni cyaha gitandukanye no kurana. Yatambiye Imana yabonye isanduku by'isezerano rigarutse. Isanduku by'isezerano yari Imana muri Isirayeli. Biramurenga. Nababajwe n'umuntu unezezwa akabyinira Imana bigacika, batwitse imihana ine, banyaza nk'igihumbi. Agakomeza kagira umunezero. Abisirayeli baravuze ngo tuzigira turirimbira Imana turi mu bunyage. Bibiliya ivuga ngo ubabaye asenge. Ariko wavuze ko mu kiganiro twakoranye wavuze ko kuba turi impunzi ari amahirwe twagize. Iyo ni yindi chapitre nakubwiye. Ni Abayuda niho nkunda gutangaho urugero. Twagiriwe amahirwe yo kuva mu bwenge bw'ahantu heshe. Igihe nikigera bizatugirira akamaro. Uwagumye mu ruzitiro arimo ararya igisusa n'imiteja ntafite ubwenge nk'ubwawe. Ariko uwagiye hiri akamenya ubwenge bwaho. Imana ishimwe. Abantu baje i Burayi biga ubwenge bw'Iburayi. Niki cyatumye Musa ajyanwa kwa Farawo kugira ngo yige ubwenge bwose bwahariye. Noneho dukwiye isi yose twige ubwenge bwaho hose, hanyuma tuzubake ikintu gikomeye. Mu bijyanye no kubyina igisirimba, hari abo naganiriye nabo barambwira ati nta ritimu ibaho. Ugomba kubyinamo Imana. Biriya bakora wewe wumva ko ari ugukabya cyangwa ari ugukora ibiteye isoni. Hari abashinga amaheneka, hari abaryama hasi, umwe akicara hejuru y'undi, hari abasimbukira naho. Bavuga ko ari umwuka ubibakoresha. Bibiliya ivuga ngo nkiri umwana nakoraga nk'abana, nkavuga nk'abana, ngatekereza nk'abana, ngakora nk'abana. Aho amariye kuba mukuru, iby'ubwana ndabireka. Noneho nibamara kuba bakuru, bazamenya ko hari ibintu bimwe bakoraga ari abana, ari ubwana. Bibiliya bibembera ariko Bibiliya avuga ngo tugomba kuguma mu by'ubwana. Twigira imbere tugira aho dutungana rwose. Kuba umwana, uwo mwana azaba mukuru. Hari igihe umwana yiyanduza ari umwana ariko amara kuba mukuru akamenya kwiyoza. No mu mwuka ni uko bimeze. Buriya nibyo bigiye kizagera bamenye ko hari ibintu bimwe bakora by'ubwana. Bagomba gukura bakamera nk'ahandi. Kuko ariho ahantu henshi bakorera Imana neza ariko batakigira. Kandi Imana ikabemera nabo. Kuri none turi mu bihe bya corona, ngize igihe aho ama lockdown agenda babakoroherezanya. Kuri none duhuye amakanisa akinze muri Nairobi. Iyo amakanisa akinze ku baporo, ni ibintu biba bigoye cyane kuko bamenyereye ubuzima bwo gusenga, bagahera n'akazi irimo akageza na gatanu mu bitaramo bitandukanye mu mibyizi, naninga n'ubundi bakongera bagaterana. Kuri ubu biba bigoye, ubona hari icyo bishobora guhungabanya ku bukristo bw'umuntu? Kwizera kwiwe. Kwizera kwiwe n'ubukristo bwiwe. Mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya n'igihe turimo, tugeze mu gihe cyiza cya tekinoloji. Ubu nyine rwose abantu bakurikirana amateraniro kuri tekinoloji, bagasenga, bakaririmba kuri tekinoloji, bagakurikira ijambo ry'Imana kuri tekinoloji. Imana ishimwe ko bibaye, hariho tekinoloji ibafasha. Noneho kuza no mu rusengero nabyo bigira akamaro. Mugire guterana kweza, muhurire hamwe, muterane hamwe, mwungurane. Wowe ufite impano yo kwigisha undi, nabagira impano yo kuririmba, kuko ntiwagira impano zose wenyine. N'abakene mubafashizemo ko mubabona n'ahantu babarerera. N'umuntu uri umukristo w'umwana arerwe mu mpano y'igenda izamuka afite umurerera aho hantu. Noneho muri kino gihe bifite impact negative na positive. Bidufitiye impact negative kuko abantu noneho ba bandi bakiri abana bari bakiri mu rwego rwo kuba intobabizi babozwa, buhagirwa, bacyahwa, bagirwa inama, ntawigira inama wenyine. Wa wundi warukira umukristo w'umwana mutoya ntaramenya no guhagarara. Bireva ngo ukomeye ashikame kugira ngo akomeze abandi batarakomera. Ba bantu bose bari batarakomera babo gize tutakiri mu rusengero barahenanguka kuko bari batarakomera. Ariko iyo baguma mu rusengero barushe bagakomera. Kwizera kuzanwa no kumva. None umuntu waruhora aba mu nzu yiwe rimwe na rimwe, hari igihe aca ku rusengero kuva barimo basenga akinjira mu rusengero. Urusengero rwongere rukamwemvita. None aho barufungiye, uwo ngo ntazagiraho atumirwa. Imana ishimwe ariko kuba nafunze n'akabari. Noneho mu buryo buri positive ku mukristo nyamukristo, ni igihe cyo kwegera Imana ku giti cye. Imana yanga ikivunge, yanga n'uburyarya. Hariho abaza kuko abandi baje, bakaririmba kuko abandi baririmbye, bakabyina kuko abandi babyinye, bagakora ibintu kuko abandi babikoze. Imana irabyanga cyane. Noneho ni igihe umuntu agomba kwegera Imana ku giti cye. Bifite akamaro cyane mu buryo buri positive. Kuri wa wundi warutangiye gukomera azakomera cyane. Utari ukomeye
azahenanguka twebwe twize uyu mwaka umwaka namezi hafa 5 tudasenga ariko nka pasiteri ko ndasenga ngo imyaka ibiri zuzure tutara bataradufungurira cyangwa ibiri n'igice cyangwa itatu kugira ngo bigende bute kugira ngo ino technology noneho tuyikoreshe neza ubu ngo umuntu yarekaga kujya gusenga ntabone ijambo ry'Imana ngo ubwataje gusenga ariko noneho bose bafite ibikoresha amaekara yarahendutse bakurikirana mu rugo kuko igihe kizagera hakabaho igihe cy'akarengane kitorero noneho bagafunga amatorero yose noneho korona ifasha abantu ifashije abantu kugura ibikoresho akiri kare akarengane kitorero kataraza kuko akarengane kitorero kabaye abantu barihisha ico gihe rero nibaje mu mazu bahunza akarengane kitorero baza bafite technology bafasha gukurikirana ijambo ry'Imana nkuko bikwiye ni biza rero ko korona ije mbere y'akarengane kugira ngo abantu babashe kwitegura umuntu abayeho azimana asenga ariko ataje kwikanisa ninga ngo aterane nabandi hari ico bya bihungabanyijeho mu Kristo abantu barihinda cyane umuntu wese agomba kugira umupasiteri uzaza kamurubura kuri Kristo ngo uyu umukristo ngiye intama yawe wampaye nkarero intama itagira umwungeri ntabwo ari intama ntabwo ari ashobora kuba afite ahabarizwa ariko bitewe wenda nakazi ahabarizwa muri karitsiye mu itorero runaka ariko atagira umwanya wo guterana aho ngahabarizwa uwo pasiteri aramukurikirana akamutelefona umeze gute mu mwuka ivyo nibizima cyane igihe azabohokera guterana no guhari agomba kujya guterana nawe ganoneho ntazakomeza kuba ari umwana akagira ibintu participa mu mubiri wanga wa Kristo niba ari amaboko ari umutekinisiye agira ibintu akora bifasha abandi ngo twese tugo umwe afite impano zitandukanye agomba kuja aha abandi bari agahuza n'abimpano kugira ngo umubiri wa Kristo nawe awufashe naho n'ubyo bwa ukiyizora uzafasha nde ariko ari akazi kagufunze uzagurikirana amateraniro kuri telefone hanyuma igihe nikigera nimba ubona umwanya uje mu rusengero uje gutanga inkunga yawe kugira ngo ufashe abandi nawe atari bose ngo bagufashe wenyine murakoze cyane murakoze mwebwe mwadukurikiye mwari kumwe na Je Bonfise kuri Mike ngira ibihe byiza abatarakora subscribe please remember to subscribe